Ndamurya, ndamurya, kandi ntabwo ashobora kungendana. Ni iki cyawe? Ni uncle, ni grand frère, ni iki cyawe? Patrick, wowe Aline muzanye mu buhe buryo? Umva, ntabwo ashobora kugenda, kandi uko ndi kubikubwira nibyo by'ukuri. Ndamukunda cyane kandi nawe arankunda. Ubu nagera aha ngaha ndamurya, ndamurya, kandi ntabwo ashobora kungendana. Ese ko numva ubihakana, ni wowe uraza kuba muri kumwe? Niba ugenda kubikize kuza wumve. Umva, biri sérieux man, ntabwo ndi kukubeshya. Ahubwo rekera ngo ndi kumva naje, ahubwo akanumva ko nari kubivugaho. Karibu, baby. Chéri. Chéri, nari ngukumbuye cyane, nishimiye kongera kukubona. Gusa ntari bajya kwishe. Byanyishe cyane, ariko nishimiye ko wongeye kuba nkubonye. Sha, nari ngukumbuye, ariko nari ngukumbuye byaba. Ese cyakubwira njyewe ukuntu numva nishimye, nishimiye kuba nkubonye, maze noneho si ukuntu usa, urasa neza cyane, wagira ngo Imana noneho yagusubiyemo. Ubundi se wankunze ndi mubi? Ah, none uyu munsi wo birenzeho. Wenda mbere hari ukuntu nakubonaga, ariko ubu urasa neza cyane. Ese Byiza. none se telefone wayikuye? Iyi telefone ni iyanjye, ahubwo ni uncle wanjye wayinguriye. Yabonye nkeneye telefone, arambwira kugira nyine nanjye njye njya kuri WhatsApp nk'abandi bose. Arangije arayingurira nyine, ariko uri kubona ko ari nziza. Ni nziza, ndabibona, ariko nizere ko utishyuza gahunda twari dufitanye, ko wari ubizi neza ko ari gahunda twagombaga kugira kugira ngo tuzabane dufite amafaranga. Ntabwo nabika nyine, kubika amafaranga ndabika kugira nyine tuzagira icyo dukora tugeraho, ariko nyine none se ubwo yari kungura telefone nkayanga? Chéri, ubwo ntabwo mbeshya. Si ubwo nakubeshya? Ubwo ntabwo nakubeshya, ntabwo nakubeshya pe, niyo yanguriye. Ubu niwe wayikuguriye? Siko numva utari kubyemera. Usigaye wabyemera. N'isahandi nayikuraniye. Chéri, ntabwo ndi kubyizera. Iyi telefone niyo yanguriye, ni nziza byahatari, ifotora neza. Tumva irafotora koko, nkareba se n'amafoto aba arimo. Wenda yabona. Ni nziza, irafotora cyane byahatari. Yayiguhaye n'ibyari se? Ugira se hashize igihe, si ubona ko ikiri nshya? Ntabwo hashize igihe, yayimpaye ejo bundi. Ejo bundi nayo nagiyeyo, arangije arayimpa nyine. Yari yayinguriye, yayimpa nk'impano, yari anayimaranye igihe. Yibaza. Yarayiguze hashize igihe, ubwo yarandindiriye ngo nzajye yayimpa. Ubwo rero ntiyagira. Nibaza ukuntu wampishe inkuru nziza nk'iyi. Nanjye yarantunguye. Nanjye yangiza iminsi yose imaranye nta no kumbwira ati nungutse. Tuzayimenaho amazi. Ahubwo nyine tugomba kuyimenaho amazi. Niko ibintu bigomba kugenda. Tuzayimenaho amazi, we nzakujyana ahantu, ariko amafaranga ntaboneka, amafaranga menshi ntaboneka, nzakujyana ahantu. Aya, uretse tuzabanze dukore ibyo twari twapanze imbere, phone yo None se kwimenaho amazi. Ntabwo nta kibazo. Siko wari. Ubu ngiye gutunga telefone iruta iyawe. Irayiruta, ariko nanjye igihe nikigera nzayigura. Gusa nishimiye no kuba wabashije kubona phone nziza. Nibura ndabona ari byiza cyane. Mva, ngiye kujya nshatinga, ngiye kujya, hari abashuti banjye bakoreshaga WhatsApp, bajya bambwira mboherereza ifoto yanjye, nkabura ahantu ndayohereza amafoto. Ndifotoza agaturusha aba ariyo mbohererezaho ifoto, ko nta na memory card ngira wenda ngo abe ariyo ngo wenda ifoto mboherereze. Umva, nkumva birambangamiye byahata, ariko ubwo mbonye iyi telefone, sha, ndumva nsubijwe. Ngiye kujya nanjye nifotora mboherereze, nawe ngufotore, mbereke chéri wanjye. Ntabwo ngiye kuba ngo baraje bakubona. Oya, wajya uboneka kuri Oya, WhatsApp. Umva, nzajya ngupostinga kenshi cyane. Nawe nyine nuko tugishaka amafaranga. Nitumara kubona amafaranga, tumaze kubona ikintu, buri wese afite ikintu cyo gukora kigaragara, nawe uzagura telefone. Nishimiye kumva twagakoranye serivisi. Ubwo si ibyo nibyo wari umpamagariye? Ibyo nibyo wanshakiraga? Chéri, tuzi unyumve. Ibyo nibyo wari unshakira, nibyo byatumye umpamagara cyane, kumbi nkagira ngo hari n'ikindi kintu kizima unshakira. Chérie, ndagukunda kandi ndagushaka. Urankunda, ariko ntabwo uri kumbwira ubusa nk'ubwo. Ugomba kumbwira ijambo rizima. Niba dukundana, dufite gahunda yo kubana, ntabwo dufite gahunda yo kujya twiruka Cururuka. turyamana. Baby. Ndeka. Cururuka. Ndeka niyambarire inkweto. Chérie, wanyumvishije. Oya, ntabwo ari ibyo. Ntukajye umfata uko ntari. Oya. Untwara ukundi, ntukantwara uko Si ntari. ukuba nkubwiye yuko mbishaka bivuze yuko Ngo ushaka se? ari Ushaka ukukwanga. iki? Jya umbabarira, ntabwo turi ab'umugore n'umugabo. Numara kuntwara wangiza umugore wawe, uzabona ujyana, ndanagiye. Wabyemeye. Ndeka, nawe ubundi ntukajye untesha umutwe. Ntuzongere no kumpamagara n'undi munsi ntuzongere kumpamagara. Indaya gusa, nta nubwo ushobora kurindira ngo igihe cy'uko kigere tubane. Erega nawe ubaye ngewe wakabaye uri Genda, jya ugabanya uburaya, jya ugabanya uburaya. Kugenda ko ibyo ndi kukubwira buri Ndagenda se? Ko ndagenda? Wowe ihangane. Utekereza ko ngera? Hey. Patrick. Yes. Ari. Wageze hano gute? Nsanzwe muziranye se? Mva sha nkubwire wowe, mva nkubwire wowe. Ni muri muziranye gute? Uyu ni chéri wanjye. Tufata gutya. Chéri wande? Chéri wanjye, ntabwo ubyumva? Iyi telefone wayibonye gute? Ava ndekure. Iyi telefone wayibonye gute? Ye? Telefone yanjye yageze hano. Iyawe se? Nose ni yawe? Ave se, ntabwo ari iyawe iyi telefone. Telefone yanjye wayijyanye, wayigeze, yakugezeho mu wewe. Uyu musore muziranye gute? Patrick muziranye gute? Sobanurira. Nyine. Sobanurira. Ndamuzi nyine. Ni iki cyawe? Ni uncle, ni grand frère, ni iki cyawe? Patrick, wowe Aline muziranye mu buhe buryo? Ni chéri wanjye, ni umukunzi wanjye. Icyo utumva ni iki? Ahubwo ntunguwe no kumva iyi telefone urimo ushaka kuyiyitirira. Ibi bintu wabisobanura? Ibi bintu wabisobanura? Ni iki kuri wowe? Nyine. Patrick, Ndakumva. n'ubushuti dufitanye. Ariko kuba dufitanye ubucuti ntawe bihuriye no kuba uyu ari umukunzi Uyu wanjye. ni chéri wanjye, n'ikimenyimenyi maze gutanga inkwano, turi hafi kubana. What? Ngo? Yes, ntabyo yakubwiye. Reka, ni ukuri. Bitaba byo, sobanura wowe. Reka, ni ukuri, waje kuduteranya nk'inshuti. Buretse gato, mereza hano kwanza, meza telefone yanjye hano. Nta soni, murakinira kuri telefone yanjye, murya uduselfie, nta soni rero kuri telefone yanjye. Umva nkubwire rero, umva nkubwire kwanza, kugira nkwereke ko byose ngenda serious, gumana n'agasore kawe. Uyu namugumana tu. Gumana ibyawe, toka. Genda mvi aha ngaha. Mbabarira, mbabarira basi, mbabarira. Ntabwo bibaho. Wambabariye, mbabarira. Nakubwiye ngo iki? Mbabarira. Genda, wambabarira. wakoze, genda usange Basi. nyoko. Ngo mbabarira. Usange nyoko. Mbabarira noneho, ndabyemeye, ndabyemeye ko mbyemeye. Oya, ntabihaza. Mwana we, ubu mbaye uwande? Wambabariye.